Hello, my name is Aline, but I'm known as Ukuri Nkunda on social media, and I'm a mother of 4, and I love God. This song came from a dream. I had a dream in 2009. I saw an angel. An angel came and told me, it's like mbona imam ampamagaye ari kuri piano. He was I can say she, he, I don't know, but it was like an angel. He started singing kuri piano, avuga indirimbo. Noneho we will sing together the same song, and the song was like this. Yesu uri mwiza niho mpamvu ngukunda. Yesu uri mwiza niho mpamvu ngukorera. And I was surprised kuko usually I'm not a singer, ntago njya ndirimba, but it was so powerful, it was so beautiful. And I could hear angels singing, and how we sing, like it's like the heavens opened. No nibaza nzayisohora gute, izasohoka gute, how am I gonna sing the song? First, I'm not a singer, and first I don't even know where to start. Ariko uyu munsi Imana yasohoje ubutumwa bwayo. God is good. God is great. The journey of Christ is personal. Ariko byanyeretse ko icyo Imana ivuga iragisohoza. Iyo tuzi Imana, tukajya mu Mana, tuca muri byinshi, duhura na byinshi. Ariko Imana ni urukundo. Kubera ibyo umuntu acamo, hari igihe wibaza nimba if God will ever do what he promised to do. But God has many ways, million ways to accomplish his will in our heart. And I dedicate this song to my father on earth. He died, and God chose gusohora his promise, his songs, mu gihe my dad died. Ariko ndashima no mu rupfu rwa papa yuko Imana yari ifite mu ndi mugambi mwiza wo gusohora amasezerano yayo. So this song means a lot now more than ever, kuko ntabwo izanyibutsa just ko Imana ikivuze gisohoka, but it's going to remind me that God is good. No mu bihe tubabaye cyangwa mu bihe bigoye, Imana ibifite inzira zayo zo gusohora ubwiza n'urukundo rwayo. Rero iyi song izanyibutsa my father, my best friend, my love. So I just want to let you know, nujya wumva ino ndirimbo, ujye wumva urukundo rw'Imana, ujye wumva ko Imana ikunda abantu, kandi Imana itareba nk'abantu. N'ukuri, if you are struggling, if you are going through hardship, cyangwa ukabona utagikorera Imana kubera ibyo waciyemo, ndakumenyesha ko Imana igukunda. N'ukuri, Imana iriho kandi ibaho, ntireba nk'abantu, ntikunda nk'abantu. Yigarukire, kuko iyi ndirimbo yaje kukubwira ko Imana ari nziza, ariyo mpamvu tuyikorera. Imana ndagushima. May God bless you and thank you. Hope you be blessed, be delivered, be free through this song. Thank you. Yesu uri mwiza niyo mpamvu
mwiza niyo mpamvu ngukorera Yesu uri mwiza niyo mpamvu ngukunda Yesu uri mwiza